None ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganirira hamwe ku ndwara y'ifumbi y'imyanya myibarukiro ikunda gufata abadamu benshi ndetse n'abakobwa benshi. Tugiye kureba ibiyitera, ese yakwirindwa ite, ese uyirwaye yarakira, iravurwa igakira. Muri kumwe rero na Dr. Gasangwa Patrick, ukomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu. Ibiciro bigize imyanya myibarukiro y'umuntu ni ibice bikwiye kurindwa indwara ndetse n'umwanda. Indwara nyinshi zifata imyanya myibarukiro rero zibangamira umuntu ndetse akumva atajya aho abandi bari. Inyinshi muri izo ndwara zifata imyanya myibarukiro zandurira mu mibonano mpuzabitsina, birumvikana, kandi zandura ziva ku muntu zijya ku wundi. Indwara y'ifumbi yibasira imyanya myibarukiro y'abagore ku ijanisha riri hagati y'icumi na cumi na gatanu ku ijana. Kuvuga mu bagore 10 na 15 ku ijana bazaba bayifite. Ifumbi ikunze gufata udusabo tw'intanga ngore ndetse n'imiyobora ntanga. Iyi ndwara iyo itavuwe itera ibibazo byinshi ku mugore harimo n'ubugumba. Ubundi imyanya myibarukiro y'umugore igizwe n'ibice by'imbere ari byo udusabo tubiri tw'intanga ngore, nyababyeyi ndetse n'imiyobora ntanga ibiri. Rero bino bice bivuga ngo udusabo tw'intanga ngore ndetse n'imiyobora ntanga niho ino ndwara y'ifumbi ikunda kwitabira. Akenshi ino ndwara y'ifumbi mu ndimi z'amahanga twita pelvic inflammatory disease cyangwa se PID, niko uzumva kwa muganga bakubwira ngo urwaye pelvic inflammatory disease, ku kinyarwanda ni ifumbi. Ino ndwara iyo itavuwe nyine kubera ifata imyanya myibarukiro, birumvikana, udusabo tw'intanga, ifata udusabo tw'intanga ngore ndetse n'imiyobora ntanga, birumvikana ko iyo wayirwaye ntivuwe ishobora gutera ubugumba, kuko turiya dusabo cyangwa se iriya miyobora ntanga iraziba, bityo intanga ngore ntibashe gutambuka. Rero tugiye kureba nk'uko indwara y'ifumbi yandura. Ubusanzwe igitsina cy'umugore gifitemo akantu karinda mikorobe zinjiramo kuba zazamuka zigatera indwara ibice by'imbere by'imyanya myibarukiro y'umugore. Iyo mikorobe rero zibaye nyinshi zishobora kurwanya bwa bwirinzi maze zikazamuka zikajya gutera indwara ibya bice by'imbere. Ifumbi rero iterwa n'udukoko dutoya duhera mu gitsina tukazamuka tukajya gufata n'ibindi bice birimo nyababyeyi. Utwo dukoko rero dukunze kuba ari ubwoko bwa Neisseria gonorrhea cyangwa se chlamydia ndetse na trichomonas. Utu dukoko rero dutera ifumbi twandurira akenshi mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, kandi hagati ya 30 na 40 ku ijana ifumbi iterwa na bagiteri zirenze imwe. Nuvuga ngo ntago ari bagiteri imwe iyitera ahubwo cyangwa se ntago ari mikorobe imwe iyitera, ahubwo uzasanga yatewe na mikorobe nyinshi. Rero gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye ni byo biza ku mwanya wa mbere mu kongera ibyago byo kuba umuntu yakwandura indwara y'ifumbi. Kwifatana nabyo ni bwo buryo bwiza bwo kwirinda kurwara indwara y'ifumbi ku rubyiruko. Rero nyuma y'imibonano mpuzabitsina idakingiye hari n'ibindi byongera ibyago byo kurwara indwara y'ifumbi. Twavuga hari nko kuryamana n'abagabo benshi, gutangira gukora imibonano mpuzabitsina uri munsi y'imyaka 25, kuba warigeze kurwara indwara y'ifumbi. Iyo ugeze kuyirwara ufite ibyago byinshi ko no mu gihe kizaza uzongera ukayirwara. Ngibyo byongera ibyago byo kumuntu arwara indwara y'ifumbi, bityo mujye mubyirinda. Ibimenyetso by'indwara y'ifumbi ni ibi? Ushobora kuba uyifite ukaba utabizi, ariko n'umenya bino bimenyetso wahita umenya ko uyifite cyangwa se utayifite. Umurwayi rero w'indwara y'ifumbi ashobora kugaragaza ibimenyetso mu gihe cy'icyumweru, ariko bishobora no gufata amezi kugira ngo umurwayi agaragaze ibimenyetso. Bamwe mu bagore rero ntibagaragaza ibimenyetso, ahubwo bimenyekana ko barwaye indwara y'ifumbi ari uko batangiye kuba ingumba. Abagore benshi barwaye indwara y'ifumbi barangwa no kuribwa mu kiziba cy'inda ndetse no kuzana amatembabuzi adasanzwe mu gitsina kenshi ananuka. Ibimenyetso ni ifatizo mu kumenya ko umuntu arwaye indwara y'ifumbi. Umurwayi akenshi aribwa iburyo n'ibumoso mu gice cyo hasi ku nda, kandi uku kuribwa umurwayi abitaka mu gihe cy'ibyumweru nka bibiri. Umurwayi w'ifumbi kandi ashobora kugira umuriro, isesemi, kuribwa umutwe. Mu gihe muganga asuzuma umurwayi w'ifumbi, umurwayi iyo bamukoze ku nda gato yararibwa cyane mu gice cyo hasi. Umurwayi kandi ataka kuribwa cyane ku nkondo y'umura mu gihe muganga arimo arasuzuma mu gitsina, umurwayi azababara cyane. Indwara y'ifumbi rero isuzumwa ite? Indwara y'ifumbi ikunze kugaragara mu rubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina idakingiye cyane. Abantu baryamana n'abantu benshi barimo abakora umwuga wo kwigurisha, abarwayi benshi kandi barangwa no kuza bataka kuribwa mu nda mu gice cyo hasi, kuzana amatembabuzi anuka mu gitsina no kuribwa ku nkondo y'umura.
mu gihe muganga asuzuma umurwayi ashobora gusaba umurwayi afite umuronko uri hejuru aribwa ku nkondo y'umura ndetse anafite amatembabuzanuka mu gitsina cye. Nyuma y'ibi hakorwa ibindi bizami kugira ngo yemezwe neza ko umurwayi arwaye indwara y'ifumbi. Mu bizami bikorwa harimo gupima amatembabuzanuka mu gitsina barebamo utwo dukoko tuyitera, gukora ibyuma bireba mu miyoboro ntanga, gukora ekogarafi n'ibizamini by'inkari ndetse n'ibizamini by'amaraso. Indwara y'ifumbi ivurwa ite? Mu gihe umurwayi w'ifumbi yivuje neza kandi hakiri kare arakira neza, imiti yo mu bwoko bwa antibiyotike niyo shingiro mu kuvura indwara y'ifumbi. Umurwayi akenshi ahabwa imiti irimo ubwoko butandukanye za antibiyotiki nka ciftaxone afata rimwe gusa, akiyongeraho na doxycycline ndetse na metronidazole agomba gufata mu gihe cy'iminsi 14. Mu rwego bitewe n'urugero yarwayeho ashobora gufatira iyi miti mu rugo cyangwa se agashyirwa mu bitaro. Imiti igabanya umuriro no kuribwa nayo hari igihe biba ngombwa ko umurwayi ayihabwa kugira ngo na za antibiyotiki zikore kandi nawe ntakomeze kubangamirwa. Ingaruka z'indwara y'ifumbi rero twazivuze hari ubwo twagiye tuzinyuramo, hari ukuba ingumba cyangwa se akaba umuntu akaba yatwitira inkondo y'umura cyangwa se umuntu akaba yagira amazi mu mirera ntanga aribyo bita hydrosalpinx. Bye bye. None ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku ndwara y'ifumbi y'imyanya myibarukiro.